Ikaze, ikaze kuri Rubavu Band Share, mukomeze kugubwa neza abakunzi bacu. Aho muherereye hose mugire ibihe byiza cyane. Turi rero Rubavu Band Share, tubagezaho imari zigurishwa. Uyu munsi turi kubereka inzu nziza iri mu karere ka Rubavu, muri centre ya Kanembwe, ahantu heza cyane hafi y'umuhanda munini. Ni inzu rero ikoreramo ikigo cy'amashuri ya maternelle. Ni inzu nziza rero iri nini, ifite n'imiryango ibiri ku ruhande, wagira ama annexe, iri mu kibanza kinini gifite metero kare 400. Iyi nzu rero ni nziza cyane, iri kugura ku mafaranga makeya. Abajyaga badusaba inzu za makeya, ziciriritse kandi nziza ziri ahantu heza, iyi ntigucike rwose. Kuri miliyoni 20 z'amanyarwanda harimo n'ibiganiro, miliyoni 20 z'amanyarwanda harimo n'ibiganiro, iyi nzu yaba iyawe. Duhamagare rero kuri izo nimero zacu. Iherereye muri santere ya Kanembwe, abatahazi neza, ni mu murenge wa Rubavu. Uzamutse ukarenga mu Byahi, ukarenga aho bita Karukogo, ukagera aho Karukogo, ugakomeza haraguru muri santere ihari yitwa Kanembwe. Ni hafi y'umuhanda wa kaburimbo, kuva kuri kaburimbo ujyayo ukoresha nk'iminota 5 cyangwa 3. Ni ahantu heza rero, duhamagare iyi nzu uyigurire rwose, iri kugura amafaranga makeya cyane, miliyoni 20 harimo n'ibiganiro. Urumva ko yakatukaho, harimo inzu ebyiri, hari inzu nini hakabamo na annexe ifite imiryango ibiri kandi ifite parikingi, iri ikibanza cya kabiri uvuye ku muhanda munini principal, ahantu bari kubaka ama étage meza cyane. Iyi nzu rero ntigucike, duhamagare kuri izo nimero zacu: 0783303527, cyangwa se udusange Rubavu, iyi nzu tuyikujyaneho kuko uyisure, ni nziza, iri ahantu heza. Miliyoni 20 harimo n'ibiganiro bishobora kugabanya. Duhamagare rwose, iyi nzu ntigucike. Ikibanza ni kinini, metero kare 400, ahantu heza cyane muri santere ya Kanembwe mu murenge wa Rubavu. Ku bahazi rwose, hari umuhanda mushyashya wa kaburimbo unyura mu murenge wa Rubavu, uhinguka ku biro by'umurenge wa Rubavu, uhinguka mu Rugerero. Niwo unyuramo, warangiza ugezemo hagati ukinjira ibumoso, ukazamuka haraguru aho muri santere ya Kanembwe. Ni ahantu heza rero, mutugane ubundi tubahereze imari nziza cyane, imari nziza cyane imeze neza, ya miliyoni 20 zishobora no kuganirwaho hakaba hakatuka. Ibyangombwa birahari, natwe nka Rubavu Buy and Sell turahari.